Omubanga luli engeri y'obutabeera nakukyazira omuwiizi weesa alabiiziko obubanga yoomaze kugira ngeri y'obutamanza awotwemerewe kufata ennyanzulo kwekiye bisakwanaawo bisala bukenkiragoba obutabeera cyangwa se bisala kuinfluwansa obutabeera tukozeseze ennyanzulo yakyo kuba abantu b'omuli African Union bamwemuli afrika ag'abayobozi bagiye kufata ennyanzulo ku kintu kubanga luli engeri y'obutabeera bigaragaza obuswa bigaragaza obuswa n'okutamenya eyo pulesi ekomeye cyane muli politiki no mu butabeera ekyakasatu kuri omwanzuro gwabo bugaragaza ko abalya banawo bashyigikiye obutabeera koko kuberako nibabumva ko kubera ko bavuga ko ngo ntajyaha baswanga babiri ibintu byahimbwe n'ibintu bidafite ishingiro ibintu bijyaga kuba umuntu afashwe akaba ari ibyaha runaka kugira ngo umwanzuro ko bidafite ishingiro ufatwa n'abanyapolitiki ufatwa n'urukiko bavuga ngo abantu bariyanditse bahuye muti wa kigali wubudatinya guhinduka abaswa ibintu abantu bagombye kumenya ko ni amakosa akomeye cyane biteye isoni kuba abantu akanama kariya katitaye ku butabera katazi no butabera cyaricyo urakoze Professor Charles Kambanda. Wenda ikindi kibazo ni ku myigaragambyo imaze iminsi leta ya Kigali itegeka abaturage kujya kwigaragambiriza kuri ambasade y'Ubwongereza ku buryo amakuru yanyuze kuri Voice of America